ise namubuze 9 na kangahe na 4 mbusigara nari utwana duto yaderaga kuri ni kariya mwabonye kariya gakobwa ngeze aho mbwira mukakarimba nti wero rera gasaza kawa ariko gakomeza noneho ubwo ngubwo ambwira ko ngomba kuza nkamufasha guhinga ko kwiga ntacyo bizamarira haza kuza directrice hamwe na mwarimu wo ngo Sofia noneho bamubwiza kuri yuko agomba kundeka nkajya kwiga noneho rero mama ubwo ngubwo arandika nsubira kwiga nkababwira ko igihe cyose amasomo akomeza ko bagomba kwiga ko niyo waba ndetse ufite umwana ugomba kwiga bitewe n'inyungu ubukurikiyemo kugira ngo utegure ejo hazaza heza.